cy'umuhanuzi Yesaya ibice byaho 4 umurongo waho wa mbere. Twihutishe ni paji ya 664. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo uwo munsi abagore barindwi bazajya ku mugabo umwe bamubwire bati tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi tuzajya twiyambika ubwacu, ariko ugiye kwitirirwa izina ryawe udukize urubuga rw'abantu. Ndasubiramo mu izina rya Yesu. Uwo munsi abagore barindwi bazajya ku mugabo umwe bamubwire bati tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi tuzajya twiyambika ubwacu, ariko ugiye kwitirirwa izina ryawe udukize urubuga rw'abantu. Twongereye irindi jambo ritoya, dusome muri Matayo ibice byaho 7 umurongo waho wa 21. Matayo ibice byaho 7, ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ibice byaho 7 umurongo waho wa 21 kugeza ku 23. Ubundi tuvuge kuri ayo magambo gatoya k'umwuka dushoboza, ubundi dusenga Imana muri Kristo Yesu. 7:21 twumve icyo Imana ivugana natwe. Abantu ndakeka ko bahageze. Bibiliya iravuze ngo umuntu wese umwiruti ati mwami mwami si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami nitwahanuraga mu izina ryawe, nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, nitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe. Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwakoze z'ibibi mwe. Dusubiremo n'ibice bibiri. Umuntu wese uvuga ati mwami mwami si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami nitwahanuraga mu izina ryawe, nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, nitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe. Nibwo nzaberura nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwakoze z'ibibi mwe. Mwami Yesu akwiriye. Haleluya. Dushimira Imana iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana ihimbarizwe. Nta giciro cy'Imana iba yatwatse n'ubuntu bw'Imana. Imana ishimirwe cyane, kandi dushimira Imana yaduhaye guterana. Imana ihabwa icyubahiro kubw'imirimo yayo. Rero tugiye kuganira mu mwanya utari munini cyane, ariko nifuza ko buri muntu wese yaba maso kugira ngo yumve icyo Umwuka abwira amatorero. Iyo turimo gusenga nk'uku, iyo turimo tuganira ijambo ry'Imana, haba hari imbaraga nyinshi zatumwe kugira ngo umuntu aze mu nzu y'Imana ariko ntagire ikintu atahana. Rero ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana kugira ngo utangire gusenga mu mutima, kugira ngo Imana igire ikintu ikubwira. Tuvuge ngo amen. Imana igire ikintu ikubwira kandi ucyumvire ugikore kubw'icyubahiro cy'Imana. Imana ihimbaza. Ndabivuze ngo Imana ihimbaza. Haleluya. Nanone haleluya. Imana ishimwe. Bibiliya ivuga ko twebwe turi abantu baremwe ariko tukaremerwa imirimo myiza muri Kristo Yesu. Twebwe twaremwe Imana yarabyemeye, ntabwo byatunguye Imana no kuba twica ahangaha ntabwo ari ibintu byatunguye Imana. Mwababyeyi kuba muri ahangaha si ibintu byatunguye Imana pe. Abagabo kuba muri aha ntabwo byatunguye Imana. Natwe abasore n'abakobwa kuba turi mu nzu y'Imana ntabwo byayitunguye. Bivuze rero ngo n'ibyo yageneye ni ibintu bikwiriye ubugingo bwacu n'imitima yacu. Imana ishimwe. Hanyuma dusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana duhereyeho ni amagambo umugaragu w'Imana Yesaya yahanuye. Aravuga ngo muri icyo gihe abagore barindwi bazaza, ngo nibarangiza bajya ku mugabo umwe bamubwire ngo yewe mutware, turumva twifuza kwitwa abagore bawe, ariko ntabwo tukugoye. Icyo dukeneye ni izina ryonyine ryo kuba twakwitwa abagore bawe. Icya kabiri baramubwira ngo twebwe ibyo kurya tuzabyizanira, ntabwo tuzakugora ngo tugaburire, tuzajya twizanira ibyo kurya. Mbega mbega mbega. Umuntu abonye umuntu usanga nakavuga ati rero witirirwe nzajya nigaburira, bavuga ati bitwaye iki ko ntacyo bizabubaza. Abantu bagorwa bababazwa no kuba umuntu yababwira ati
hari ikintu neza. Haleluya. Abagore bongera kuvugira ijambo baravuga ngo usibye n'ibyo kurya n'ibyo kwambara n'imyambaro ntabwo tuzigera twikuba. Icyo dukeneye cyonyine ni uko twitirirwa izina ryawe tukitwa ko turi abagore bawe. Ubitekereje wavuga ngaho ari abagabo bari babuze, ariko ntabwo Yesaya ahanura, ntabwo yahanuraga ibyo abagabo bari aho ngaho cyangwa abagore babuze abagabo. Oya, yari afite icyo asobanura mu buryo bw'umwuka wera. Umugabo ashushanya Kristo kandi umugore ashushanya itorero. Umugabo ashushanya Kristo Yesu, ariko kandi umugore ashushanya itorero. Imana ishimwe. Hanyuma Yesaya ahanura, yahanuraga kuri Kristo Yesu, ariko agahanura no ku itorero. Itorero ni ikintu kigari, itorero ni umuryango mugari. Usibye ko uyu munsi wa none hari n'abantu biyita amatorero, ariko itorero rya Kristo riri mu ibanga. Ibi rero navuze ngo naho amarembo y'ikuzimu yazinguka ntabwo azigera bishoboka. Haleluya. Hanyuma aba bagore bagiranwa n'itorero, ariko si itorero ry'ukuri. Bo bagiye kuri Kristo cyangwa bajya kuri Kristo bakavuga ngo twebwe turashaka kwitirirwa izina rye. Twumvishe warabaye umusitari, uri umugabo w'igikoni, ariko turumva dushaka kwitirirwa izina ryawe. Ariko ntabwo tuzakubaza ibyo kurya n'ibyo kwambara. Muri iyi minsi ya none nabonye ikintu gikomeye. Abantu benshi ingeri zitandukanye, Mana yanjye, si ababyeyi gusa, ntabwo ari abagabo gusa, ntabwo ari abakobwa gusa cyangwa abasore gusa. Abantu benshi barashaka kwitirirwa izina rya Yesu, ariko bakavuga ngo atasiyo, hari ibyo kurya tuzizanira n'ibyo kwambara tuzabyizanira. Bavuga ngo turabikwemereye tukwitirirwe, ntituzajya tunyuraho bavuge ngo muri abakristo. Iyo ni sigise nziza cyane, kumva umuntu yitirirwa umwami w'igihugu, kumva umuntu yitirirwa umwami wapfuye akazuka, kumva umuntu yitirirwa nyir'ururembo tuganamo. Mbega sigise biruta kwitwa umwana wa perezida. Abantu bagati turashaka kukwitirirwa, turashaka kwitirirwa umwami wavuye mu ijuru agasiga icyubahiro no kudapfa akaza mu isi turashaka kukwitirirwa Yesu. Ariko atasiyo, ntabwo tugusaba ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara, ntabwo tubikeneye. ibyo ngibyo turabyifitiye. Niko abantu bameze, niko amatorero menshi ameze. Reka tuve ku itorero n'agace k'abantu kandi agatsiko k'abantu, ahubwo wumve kuri itorero kuko uri umugeni wa Yesu. Haleluya. Kandi Imana ishimwe, narivuze ngo Imana ishimwe. Uri umugeni wa Kristo Yesu, ariko hari ikintu amushakaho. Ashaka ko niba umaze kumwemera, ukamwemera nk'umukiza wawe, ukamwemera nk'umucunguzi, ukamwemera nk'umugabo wakurambagije, ukamwemera nk'uzagukwa, ashaka ko hari ibintu nk'ibi. Tuvuge ngo amen. Akeneye ko n'ibyo kurya uzajya ubyizanira n'imyambaro wambara. Yesu atandukanye n'abagabo biwe. Twebwe iyo tugiye kurambagiza tureba ku bigaragara, ntabwo wajya ku mukobwa bane bamubwira ati ibyo bijipo bigabanya, avuga ati hari n'abandi basore, genda nzambara izo nshaka. Nta nubwo wa mukobwa wajya ku musore umubwire ngo njyewe shaka kubigenzura, tuyabwe dutonde ikinyugu cyuzuye abakobwa. Twebwe turambagiza uko tubonye, uko nitureba ku mutima. Ariko Kristo yarambagije umuntu amuha kondisiyo. Kugira ngo uzajye mu bwami hari kondisiyo, hari ibintu bigenderwaho, hari amahame yatanze, hari ibintu ugomba kwitoza, hari ibyo ugomba kureka, hari ibyo ugomba kuzinuka, hari uburyo wambara, hari uburyo, mbese buri kintu cyo gifite protokole cyo mu bwami. Haleluya. Agutekerezaho Kristo yavuze ngo umugeni nzajyana azaba adafite ikizinga cyangwa umwanya, ntabwo ugakeneye abantu bafite iminkanyari. Yaravuze ngo ntabwo ukeneye abantu bafite ikizinga, zishira umugeni udafite ikizinga cyangwa umwanya. Kandi ntabwo ngo ubyikorera, ntabwo ugenda wikorera izinga ukarabizi ko utabishoboye. Yaravuze ngo nzohereza umwuka wawe azereza abantu iby'ibyaha byabo. Haleluya. Niko azatunganya itorero, ayigeze ku rwego
mushakaho narangiza azaryana rimurike hagati wamugeni namutunganyije. Ariko benshi barimo kubwira Mwuka Wera ngo hoya iyo protokole yawe turayazi. Mwami Yesu aduhiye. Haleluya. Mu bintu biteye Yesu agahinda gakomeye ni ukuba yaratanze ba marene wizewe, ariko abantu bakavuga ngo hoya ntabwo dushaka marene, ngo ni Mwuka Wera ni marene. Tuvuge ngo amen. Abamarene binamuvuga bice n'abapana naratangaye nawe ndabura nawe ngabwire, ariko nagiye mbona hari abantu mugana bati marene hari ikintu yabishe, ntabwo yambwiye byose. Mbese nimutange ibyo mufite turi abantu twebwe, ariko Mwuka Wera ni marene mwiza. Haleluya. Atanga amakuru kubera ko ayakura mu ijuru, ayakura ahantu Imana iri, ayakura ku Mana nyir'ijuru. Azi kugera uburyo Imana imukeneye, azi uburyo Imana imushaka, araza akakubwira ngo reka ibi ngibi kuko nibyo ndashaka. Cyangwa Mwuka Wera akongera akagaruka akaduhishurira ibyo umukwe akeneye, cyangwa akagaruka akatwibutsa ibyo umwami wacu ashaka, kuko mu gitondo kare mu kanya tutazi Kristo araza gutwara umugeni. Imana ishimwe. Abagore bararahira baravuga atoya twebwe twemereye twitirirwe izina ryawe. Mana yanjye nitwitirirwe izina rya Yesu, ahubwo tuba ba Yesu iteka ryose. Narivuze ngo uwa Yesu. Haleluya. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Baramuganga ibyo kurya. Yesu reka Mana yanjye ndafashe. Yesu yashyizeho imirongo, buri kantu kose yaragateguye, nta kantu yasigaje kugera ku rwego avuga ngo nzabagaburira. Ntabwo shaka ko mwishakira ibyo kurya, ahubwo njyewe nzabagaburira. Nimubyumva nimugire ngo ni ya masote muteka cyangwa ibijumba cyangwa amateke, nabyo nibyo Yesu atugaburira. Ariko biriya ntabwo byatunganya umugeni wa Kristo ngo azagere mu rurembo. Bibiliya yaravuze ngo ibyo kurya n'iby'inda ngo kandi nayo n'ibyo kurya ngo byose bizashiraho. Hanyuma nanjye kubita umwami Yesu aturimbisha ari bwa butunzi bw'ibigaragara. Yaduhaye amafaranga menshi, yaduhaye amamodoka, yaduhaye amayetaje. No. Yesu umugaragu w'Imana Salomo yaravuze ngo ubutunzi bujya buza ngo ntabwo bwarangiza ikindi gihe bukiyambika amababa bukaguruka. Bivuze ngo ntabwo ibyo ngibyo ari byo umwami wacu aturimbisha, ahubwo aturimbisha imirimo myiza. Haleluya. Haleluya. Mwanditsi yaravuze ngo turye umutsima utera imbaraga tunywe no ku mazi y'ubugingo, kugira ngo tubashe kugera ku rwego rwa nyarwo, nuko turya umutsima utera imbaraga tukanywa ku mazi y'ubugingo. Mugaragu w'Imana Pawulo yandikiye itorero rya Efeso mu bice byaho 6 yababwiye uburyo bakwiriye kwambara. Aravuga abantu ntabwo Imana yishimiye kubabona mwambara, ntabwo kwambara kositimu ari ibintu bikanze Imana hoya rwose biraciriritse cyane. Ababyeyi murabizi ko ukunda amabaza, ntabwo baza ari ikintu cyanezeza umutima w'Imana, karaciriritse kari hasi. Za nkweto nziza z'igiciro, bya bintu mujya mwambara bireba, ntabwo ariyo myambaro inezeza Imana, iri hasi ni ubusa. Biraravuze ngo ubusa gusa biyanezeza. Umukuru Paul yaravuze ngo kugira ngo mube murinze mwambaye neza. Haleluya. Aravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana. Haleluya. Umuntu urinze ni umuntu wambaye intwaro zose z'Imana. Aravuga ngo iyo umuntu yambaye izo ntwaro, impamvu yo kuzambara nuko tudacirana n'abafite inyama n'amaraso, ahubwo ducirana n'ibinyembaraga byo mu kirere. Uriya mupapa ukunda kudusomera asome muri Efeso 6, asoma izo ntwaro Imana yavuze dukwiye kwambara tukaba twerewe. Wumva umwambaro ukwiye kwambara Pentekote kugira ngo Imana ikwishime. Haleluya. Asome muri Efeso 6.
kuri 13. ibyo byose mubashe guhagarara mudatsinzwe, muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mu kwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bwiteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko kuzabashoboza kuzimisha imyambi wa mubi yaka umuriro. Mwakire agakiza k'ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'iryo mugume rwose kuba maso musabira abera bose. Kandi nanjye munsabire bamwe kuvuga nshize amanga, uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza, ariko mbereye intumwa yabo, kandi mboheshejwe umunyururu mvuge ibyaho nshize amanga nk'uko bikwiriye. Amen. Murabyumvisha imyambaro nuko twahereye hasi ku 10 yavuze ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana. Haleluya! Iyi niyo myambaro umukristo akwiriye kwambara. Iyi niyo myambaro ikomeye. Kuba nakubwira mukobwa ngo wambare ugeze ku birenge ni byiza pe, ariko igikomeye ni uko wambara intwaro z'Imana. Haleluya! Imana ishimwe, kandi Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Twongeye dusoma irindi jambo, tugiye gusenga Imana. Twongeye dusoma irindi jambo ngo kuri uwo munsi ngo abantu ngo benshi ngo bazaza imbere ya Yesu bavuge ngo hari imirimo twakoraga, ariko mwazababwira ngo mwumve imbere mwaho ziziri bimwe, kuko sinigeze kuromera. Hejuru gatoya havuze ngo abavuga ngo mwami mwami, ntabwo aribo bazinjira mu bwami bw'Imana, ngo keretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Haleluya! Hanyuma muri iri teraniro nta muntu n'umwe utavuga ngo mwami mwami. Twese tubayeho ubuzima bwo kuramya tuvuga ngo mwami mwami, ariko ngo abavuga ngo mwami mwami ntabwo aribo bazinjira mu bwami bw'Imana, ngo keretse. Haleluya! Keretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Iri jambo nisomye nagize ubwoba. Navuze ngo none ko mu gitondo uvuga ngo mwamushimwe ko bari kubyuka, najya kunyega ngo mwamushimwe kuko ungaburira, bwakwira baba ngo hahimbazwe Imana kuko imari kuba niyuraho bayigabura ngo mubane nanjye kuri ino joro. Mwajya gusenga ngavuga ngo mwami mwami, ariko se ncikije ibyo umwami ashaka. Nari nzi ko ibyo ngibyo bihagije, ariko ibyo ngibyo si byo bihagije. Ngabo ntabwo bazinjira kuko keretse abakora ibyo Data ashaka. Nibajije ikibazo mu mutima, rero ngo none n'ibihe Data ashaka akeneye ko nkora iki? Niko akeneye ko nongeraho. Ahari wakoraga imirimo myiza muri Kristo, ahari hari imirimo wakoraga, wafashaga abarwayi, wasengeraga abantu barwaye, abashonje wabagaburiraga, hari imirimo wakora. Ariko nakomeje nibaza ngo ni ibiki Data yandikishije akeneye, ashaka ko nkora iki? Yesu ashimwe. Nanone umuntu wibuza gusomera ijambo, reka asenga rwose asome muri Mika ibice 6 umurongo wa 8. Mika ibice 6 umurongo wa 8. Wumva icyo Imana ishaka gutunganya, icyo Imana ishaka gukora kugira ngo ubashe gusohoza gushaka kw'Imana. Imana Isome mu izina rya Yesu. yego Yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushaka we ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicishije bugufi. Amen. amen. Haleluya! Umva abantu bazajya mu ijuru. Mika yavuze, Imana iravuze ngo ni abantu bakunda gukiranuka. Haleluya! Abantu bamaramaje mu byo gukiranuka, ngo abantu barinze Kristo muri bo bagakiranuka batabihawe n'amategeko, ahubwo bakabikunda bakana
icya gatatu ngo ni abakunda kubabara. Ngibyo ni byo Imana ishaka ku bantu bayo. Hanyuma tugiye gusenga singiye. Ibi ni byo Umwami yashyize ku mutima wanjye. Yambwiye ngo kuri uwo munsi abantu bazazana ku ntoki nkabemera kwinjira ni abantu bakunze gukiranuka kandi bakabiharanira bakanabikora. Icya kabiri ni abantu bagendanaga nanjye bicisha bugufiya. Hari umuntu ukunda gukiranuka ariko akanizamura mu mutima ubwibone bukamwica, ariko ntabwo ngo azinjira mu bwami bw'Imana. Imana ishimwe, haleluya. Icya gatatu ni abantu bagira imbabazi muri bo, bakambara umutima w'imbabazi. Turasengera muri iri jambo, tugiye gusenga Imana. Ntabwo ninda pe, iminota iranashize. Ndashaka kukubaza niba muri iyi minsi warikomeje ku Mwami Yesu ukanarahira n'indahirano nawe ukamwemerera ko azakubera umutware, wowe ukamubera umugore, ukamushyingirwa akazakwishima. Hanyuma se niba warabikoze iyo nayo ukayigirana, ibyo kurya muri iyi minsi waryaga bimeze bite? Imyambaro wambaraga mu buryo bw'umwuka ni iyihe? Ibyo ni ibibazo wakibaza. Nuza gusanga waramubwiye ku magambo gusa ukavuga ngo ndakwemereye, ariko warangiza ukajya kwishakira ibigutunga, ukajya no gushaka imyambaro wiyambarira utabihawe na Yesu, umenye ko wamubeshe. Nurangiza uhaguruke dusenga n'Imana, tubwire Yesu atwuhagire. Icya kabiri, Imana ishimwe. Tugiye kuganira nanone kuri iri jambo dusomye. Ndagira ngo mubaze niba warakomeje gukiranuka ukanabirwanira ishyaka ugahesha Imana icyubahiro muri iyi minsi itambutse. Nuza gusanga waratsinzwe, wemerere Yesu. Yesu arahari kugira ngo akuhagire kandi arahari kugira ngo akweze ibyaha n'ibicumuro. Imana ishimwe. Niba waragendanye n'Imana wicisha bugufiya, araba ari umugisha, turashima Imana. Ariko niba utaragendanye n'Imana ukaba wumva ubwibone bwarazamutse, ukaba ukundi kuntu, Kristo Yesu arahari kugira ngo akuhagire. Kandi bene data, iri jambo nakiranye naryo numva nashaka kurivuga, numva gashaka kuvuga ku bwami bw'Imana kuko biranyohera. Numva nshaka kuvuga uburyo Yesu azambika abantu amakamba, ariko Yesu arangambuye banza umariza abantu banjye twasezeranye niba bakiri ku isezerano. Ati kuko nabonye benshi barahisemo ibindi byo kurya, bahitamo n'indi myambaro idakwiriye, mu gihe naza gutwara ntabwo nabatwara. Wibabwira ko nzabajyana kandi bataramesa imyambaro yabo. Hanyuma mureke dusenge. Fata umunota umwe wubika amaso yawe. Fata umunota umwe wubika amaso yawe, wongere witekerezeho, urebe niba Kristo Yesu akwemera. Nusanga uyu munsi uri mu murongo muzima, turasenga Imana tubwire ngo Mana komereza muri uyu murongo. Ariko nusanga warataye gukiranuka, turabwira Imana itweze. Hanyuma urimo witekerezaho, urimo utekereza mu mutima wawe, niwumva utsinzwe uraza guhaguruka twakira abayobozi badusengere. Niwumva watsinzwe n'ijambo ry'Imana, niyo kwizerwa no kudutunganira dutungane, niyo kwiringirwa n'inyembabazi n'inyebanga, urahaguruka dusenga n'Imana. Imana irahari itubabarire, Imana irahari idutungane, Imana irahari itugirire neza. Naribuze ngo umuntu wumva yatsinzwe n'ijambo ry'Imana arahaguruka dusenga. Bene data, Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha muri Kristo Yesu, Imana ibahe umugisha mwinshi. Tugiye gusenga tubwira Imana ngo tubabarire kuko tutakoze iby'ubushake bwawe no kwera kw'Imana yacu. Data abahe umugisha mwinshi, twakire umuyobozi wacu adusengere, Imana itubabarire. Ariko niba ibyo gusigara aha ngaha, turakomeza duhendahende Imana mu mitima kugira ngo dushoboze gukora ibyo Imana yishimira. Imana iduhe umugisha.